Intama 99, wemeye kuzisiga ujya gushaka iyari yazimiye, mu mahwa no mu misozi. Isayo y'ibyaha yari ndengeye, mbona umfashe ukuboko, unyuhagiza ayo maraso yawe, umpa imyambaro mishya. Uri Imana ihoraho ntuhinduka, uri umunyembaraga. Uri Imana ihoraho ntuhinduka, uri umunyembaraga Mana. Warakoze Mana kumva gutaka kwanjye. Ntacyo mfite nkwitura, akira ishimwe ryanjye. Warakoze Mana kumva gutaka kwanjye. Ntacyo mfite nkwitura, akira ishimwe ryanjye. Yewe Daniyeli mukozi w'Imana, ndagira ngo nsubize. Mbese Imana yawe ukorera iteka, yagukijije intare? Imana yohereje marayika, abumba iminwa y'intare. Ntacyo zantwaye kuko nabonetse, nafite igicumuro. Uri Imana ihoraho ntuhinduka, uri umunyambaraga. Uri Imana ihoraho ntuhinduka, uri umunyembaraga Mana. Warakoze Mana kumva gutaka kwanjye. Ntacyo mfite nkwitura, akira ishimwe ryanjye. Warakoze Mana kumva gutaka kwanjye. Ntacyo mfite nkwitura, akira ishimwe ryanjye. Mugenzi, niba warasogongeye ku rukundo rwa Yesu, aragusaba guma mu ntambara, niwo kurwanirira. Kandi nawe ufite kwizera guke, ongera amasengesho. Uwiteka ntabwo yirengagiza abantu bamwubaha. Uri Imana ihoraho ntuhinduka, uri umunyambaraga. Uri Imana ihoraho ntuhinduka, uri umunyembaraga Mana. Warakoze Mana kumva gutaka kwanjye. Ntacyo mfite nkwitura, akira ishimwe ryanjye. Warakoze Mana kumva gutaka kwanjye. Ntacyo mfite nkwitura, akira ishimwe ryanjye. Warakoze Mana kumva gutaka kwanjye. Ntacyo mfite nkwitura, akira ishimwe ryanjye. Warakoze Mana kumva gutaka kwanjye. Ntacyo mfite nkwitura, akira ishimwe ryanjye. Big Homies Music.